Είναι η μετά, η μετά σαν σε λαβή. Λαβή. Ον λαβή. Ούζι μα το βαμό ουραγόε. Λαβή. Matuva mora goye la vie, oh la vie, la vie, oh la vie, uzi matuva mora goye. Kutakoze ni amahoro. Ni amahoro. Ushobora kuba urwaye ariko. Oya oya ameze neza. Kevin wabaye. Ntacyo ariko. Ntacyo. It's okay. Nta kibazo ameze neza. Umeze neza kandi ubona wicaye ahangaha mu rugo. Uri muri konje. Madamu mbabare ntumbaze iby'akazi koko. Kumbuza kubikubaza rero nicyo gituma nshaka kumenya igituma utagiye ku kazi. Ese ubundi iyo korogati kuyigendana ifunguye dore yumagaye hano dusigaye dufite abana ku buryo tubura umufuniko wa korogati. Nanjye nibyo nibazaga ariko. None se korogati mwagiye muyifunga kuko urabona gutya itari kwangirika. Ngiye nabuze umuntu wayikoresheje mu gitondo ariko. Ufite iminsi ingahe basi yo kuba uri hano muri urwo rucya? Sawa? Yego. Ntabwo ni sawa. Hanyuma dushirike n'indi bintu. Tugiye tuva mu nzira. Nanayo ndagure. Shaho neza ndinganize. Yego. Ubuse iyi nzu hari icyo muhinenga sha? Wa ntacyo? Ntacyo pe. No, reka nkubwire ko turi. Reba tuno tu. Ko tujyanye. Ibaze kwibuka akagura ariko n'utako. Buriya rero umwana wanjye reka nkubwire. Ufite papa w'umuhanga cyane. Uretse ko nyoko rimwe na rimwe ari umvangira. Nawe ubundi nabatse. Buri kantu kose. Reka twize ko bizahinduka. Nyakuri ntabwo bishoboka. Mu bigaragara byo rwose ni ukuri aho tuje turi byo tuzagenda neza. Tugenda neza. Gusa Imana niyo nkuru. Ariko ibintu yankoreye ntabwo ari byo. Tekereza kumubwira ngo twimukire muri iyi nzu isamburike. Yumve ko bidashoboka. Ubusa ari kumwe n'andi aho yasigaye. Ariko mbwire ndabizi mu mwana akajya ava ku isi ariko ni uko inocuruho ndahamya akazaza gusa icyampa akazaza wenda akarunguruka
kajya mu idirishya cyane nibwo yakicuza impamvu yagumye hari nge ndabaza azaza pe azaza n'ikije ku kugeza hanga twumva cyako ndewe twe tugumayo byebuka azaza hari hirya nako hakwagize iyi nzu murabona ko nayitundiye waratugwe kuyibamo ku mutuzo kandi igahora ari claire isa neza oya abone ntebe ifite ukuntu zimeze neze ngizi wenda umva zabyiryamuma we nitonde rero ahantu ngomba kuba neza nk'abana b'umuryango mwiza hari hundi munyamusenga mujye mufata na kandi hari hepfo harimo icyuma hakosinguye hari hepfo harimo icyuma urumva ganza mubwira cyane ko tumashuko urumva abana katwishe uyu arimo ararya Gawo ni munyibutse ikindi mona nibagiwe niki Ha Mutazavuga ngo byose barabishatse ngo ari kuba buze ngo ngo ari kimwe kibuze Nara kimwe iki Twa ni gwara ku munyu wicara Ariko se bibi Iyo bano kubita ivumbi nawe ukazana ibintu by'ibindi ukabona aho ngaho Urumva nani Iyo se sebye bari mutumuvushi ndabarurusha rwakazi ni ibiki gyewe nifitanye ibazo na boss wanje twarashwanye anyho nacho bitwaye ko nsikiye kibazo mwagiranye na boss ni nako kugira ngo utabize kuba mbizi usaka kanyobeye ko boss wanje ari shugada duwarafi ariko ko no kumureba mu maso ari ibintu bindemere kubera iki twanyumva ngo wanze ko ngusobanura kirari nsobanura ko usobanurira ibiki waretse nka gusobanura ka burira be nago ndira be ariko namaze kumenya amakuru kumenya amakuru abantu bose bamfitiye amakuru Kevin uzi ko ari wowe mutwe w'urugo none suko ariko ibyo bintu mwese mu muravuga mwowe asa ariko wagiye kana ukumva amakuru wagiye kukumva amakuru wabuze ikintu uriya musaza fanana rara ako mwagiye kugira ngo ibyo Nabanga buri gihe cyose ko nguha makuru. Urumva? Kevin wabaye ute? Kevin wabaye? Kamera. Wara buri munsi buri munsi cyaka kuguha makuru kansuzugu. Wewe. Basho. Nisutaza kunsoye nakubwiye ko twimutse. Urabona wagiye uzuture mu rugo. Siganza subizana. Kufije ndana matupa wowe ko ari yo sawa. Amazi ga n'ubuzima. Amazi n'ubuzima ariko nawe. Ubana. Chata dinacho. Cekaba ni kindi kindi. Kindi nura mu byo ukeneye kunsa. Ubwo wa mama ziza. Umwira nashaka zarore. Azaz. Afa na no mukumbuye. Shabye mu rugo. Tamukumbuye gusa se ko. Cyo kora bika mbabwire. Yego ara mutsaje nakiyumanganya n'umuntu. Uwo yatereranye. Ariko nagera hari nkagira imbabazi. Nawe ni mukumbuye cyane. Babaje n'abagabo. Bo, reka nice. Reka nice ndibuke. Bayicara ngo. Iyi ntebe ni ya Nta mwana ugomba kwicara mujye muhera hari ya hirya mwicare ni mugera hano Dadi Mwamva ndi ngo butikire kibazo ako wowe ngo duhite nyine Papa wowe ni ya Iyi ni yanjye ngorane cyo kingisha Ya mama wanyu naramukaje zo cyane Hello guys this is my daddy Vlogi vlog Papa mahere Chipachi Dore maze kwana ngo none mu muri mu ramanduse Tari ndi hari Papa Na kugira mu tantiki. Nani no yijanira ruru. Pam, mriyama, papa mfasha. Deko kama karaka, kama karaza kitire. Wundi wandi chi pizza wowe. Papa wamuja pamvira kuri pizza. Si papa sawe kuze. Shamere za pizza. Urasebye. Nusu ndu sezi. A papa wajure wade waga pizza kanji kari kasi kwa yuko sana nakari. Hali waga chika ni chani kitchen. Wamaye pizza yanjye. Ese kumwe kwantu zanjye. Cyane bise cyane. Na njya abantu baba bari kufunda ni chef vlog papa. Kadi cyane. Yombarebye mansetsa cyane. Se ko wagira ngo muri ntagahuma pizza ntimuzijya buri munsi. Kugeza mu zigwa. Ni buri busamuka wewe. Aho se yasinabonye hari amakarita.
Mbese wowe ukunda ibyo murumuna wawe. Ariko ni wowe usangira n'umusaza wawe kuneza ariko ntacyo dufasha ni wowe kuza kudutesha umutwe. Cyari mukuru yagiye yihanga. Eh dusangiye ubundi gabe. Ntibyohere iriya mu byumbuzo urya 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 ubwo ntabwo ageza n'uhamaze guhaga kuko. Kamara. Is that man? Is it? The cool way. Who is? Ago uze cyane se nyuma yawe ufite nagushakaga wawatse twakora profe katonkoye kabantu kuri TikTok I'm going to go to the house. Rosa, school must as well. Squawk with the gusta. I saw the chip is a home gay, you can be a wounded jack with Jamie. I can wish it. Can the Koran get a carriage? So, what do you want to govern your own car? Jibjur Jabwa from his hope. I was a cookie. School sits. I couldn't know what I I'm going to get a check. I'm going to go to the house. So I'm going to go to the house. Ndashaka ko tuvugana ari utubazo mfite nshaka ko tuganiraho gatoya ngwino nare yandi mu rugo ntabwo nagiye ku kazi Mimi,
Tuma turakuvuga neza. Niko bari. Niko tugukumbuye. Naramete gafite mane shiye. Mane. Ma arashi. Ah! Kevin. Bombo Clatinani.
Jugumina. Hey! Gusa kuza mana. Eh? Ibari, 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 ibari. Man, he will read danger. Bombo platina de. Man, you so fit a cocoa. Let's no curucunza curries. None of the teachers according to our jam, which I go to him. I command, what is going to do? She was down. She was down, man. She was down. So, no, she may have shut down. Joe Bamba could get a shati dishimo. Saman, Bogan, how we now were adding hatchy, we shy. Couldn't you be couples? Big energy, big energy. Bombo platina de. Kamara, chelo kunja mumtu. Eh? Chelo. Ikani suri reju. Sumba bage mwanasha kasi. Sit down, man. Nago na kuchana ni chikapu wala sasi. Hari michi. Eh? Chikapu. Chiri mama dora na ninja ni muri pene. Jani chira has. Nere gatarina. Nje ni yonga ni zuzu ndongo. I'm not going to be able to do it. Tajini muri za Japa Junior. Bamugaze bro. Utarabimbwa wakora iki? Nari murumuna w'imbwa. Sengubeze. Usiga ndirimbo. Dr. Claude yaririmbye. Baramujanye, baramujanye. Ira ndirimbo ni njye wayanditse. For a second, we'll tell you what it was. Narakuki, you won't give me a challenge. Wow. This distress killer. Wow. Mumma kuja mumara. If you are so big, Mujiu, Mezemun, and Yamakuna Mura, Mumva, you. You mean Michelokuna was a man. What? Mumba, what an affair was a judge in the Magarichi, to mention Zagatera. Rory comes to you. I did not. Anyhow, what is it? We shall have corns. I'm going to go to the house. Wowe numara ko umukobwa mukuru ibindi ko kugiruza bihagaciro rero ndi mukuru none icyo dushakira mama nta kindi mu kugira ngo ubumwe bukomeze mu rugo papa ari yoroheje ibintu uri kwibona uruka mahanera ari arahepfo atakirya atakigira gute biganza urabizi uri mukuru atakirya atakigira gute none mama ni utangiye kwigira kuriya none se ni mama ra gutandukana ni guzishimye na ukarwa na mukaso nese mutamututse urashaka ko umugore muno rugo ndaho tekereza none mutamutse none se komwe ijo ndo reka Sinyambona ura musoro zangaha. Cyaje gazara twabaga. Cyaje. Bibe je gushize mu rugo. Usha kumera nka mama. None se kucyo mushyiki. Bwa rero umukobwa yo. Nese kucyo muri kumutuka nyine. Umukobwa yigira kuri mama nagomba cha kugira imicungire. Nzuka ringare ko nagona mututse. Kuba ingare washa ko atasingare. Kuba ingare ni ukutumvikana. Nganza nawe nabuze gusobanura nta. Rebera cyane mwana. Kuba ingare umuntu ubudashaka kumvikana n'abandi. Bamugira inama. Sakuzikubira.
nubwo ari mukuru nanjye namugira inama n'uya mugira inama n'uya mugira inama buri umuntu biterwa n'ukuntu yiyumva none kanjye mbere ese icyo kizina cy'ugare wende eh nacyo soroma amagambo okay naga ari ugare no kutumvikana okay ukoze neza ni ikorwa cyiza njye njye kugura n'andi mayi sibyo urumva none ayongera mu kugamagara mama mubwire azi bikiri mu guma mashya bitabaye ibyo buri wese aramuvugisha ku giti cye kugira ngo basimbe ko ibintu byakomeye sibyo urabyemeye kandi bimubwire biri seriye barya nige ngoma ngoma uratangiye ngoma sibyo ngati byakaze unamubishyira ngati hari undi mugore nabonye urumva wiwe waje gusuza papa abizi ko nawe atajya hejuru sibyo sibyo urabyemeye ndabyumvishije njye n'umuntu wange kumutuka nako bari kumutuka no kuganira sibyo kibazo shumira njye none turumvikanye se Ah, comandante. Sao? Ativa o telecomando e chega no chão. Ninguém vai correr, nem corre tudo isso. Não, não disse a quando correr com ele. Algo, candeiro, camadora, e antes de tirar, não, não, porque essa mãe irgo foi a razão, me tomou tudo. As razões nem. Oh, my God, meu. Mutumiye n'urumoki. Eh? Mutumiye n'urumoki. Cyangwa arasaze. Arakishijwe nabo mu gihe ngo amusenze. Arakishijwe cyane. Eh, ngo bere byero. Ndi mba no muri kwa ryo kwa. Eh. Ade pe gasave. Yeye mugatwa gasa shawa n'imbere mu kimbe. Bari abarebye ngo mana fasha kirizi ya yacu. Onda mchanga mkawa msenzi kwa hiyo. Tazaa unu tumju kajira nguwa. Atansiyo mwanami. Kamara mwiko kukuzgo ikiriza njani. Mwosha kumfata nini wazo mfituka nza na mwiko jiho. Ako bro, lobo ndi mwufi nda tsi nda jie bro. So, mwiko isi kwa mwufi njio. Kika kwa msenzi. Mkande yu na sangu tegu. Tazara ya twaye. Ubufaranga rimbo azeretse mu bitenge se kumunye ishati y'igitenge. Kugira ngo batayiba nyine urabanza ukaya. Hey. Banza kuri mikote. Ariko cyangwa bara. Gira gucya kwanza, gira gucya. Kimwe kwa kundi mikote. Gira gucya ni. Kamara. Gira gucya. Ikize. Gucya. Abaye. Nyine gira gucya. Gucya nyine. Eh. Na gucya. Na gucya. Gira do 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 de coco, mama de jarari. Ok, essa câmera boa. O coco, como é que você tem uma música que chama no meu mundo? Ah, não, nunca uma música que chama no meu mundo. O único que me diria em bem, o mundo é charimo. Mas eu tenho que fazer o caminho, mano. Eu sei, chama o jogo quando ele vai. Niwa wari konda kurusha amafaranga hano harimo miliyari 8 z'idolari ngo ndamutse gukubise polisi kaza ngo ko ari self defense akareba bafunga ari nge nawe se nde ba nge we mfite igikapu cy'idolari ahubwo ndavuga ko wabugiye kunyiba narinje kukwibiri wageze wampamagaye uranye uranye skoroka ugufatiye wangije kunyiba nahita mvuga ngo wampamagaye urambwira ngo ufite ikirombe cya diamo nje gutestinga hanyuma se izi ruja rende kose shaka wagira ka gusambana my friend ngawe Muya kugufurira mane. None se gufura afura so mu mwenda wawe. Sira mu kugufurira mane ni bicaba yakoze. None se. Je no mukozi wawe. Eh? None se ni gundi gute yaba akagufurira asoma to turi ushere mu warange. Bombo Platina de. On la vie. Ubuzima tubamo Makuru aba yancitse burya ngo yabanze Mado mama Nda mama Tomeze ariko warambore usigaye nyitama Azubona urimo mwana ariko wabonye amakuru Jure. Ko
kusinzi nibyabaye ngo imihanda yose yafunze. Kubiri kuri ubwo cyane se. Abantu bageze kuri ibi bihumbi we. Umusazi w'umusore manja azatwika iki gihugu. Uzwi nta muntu ahantu hose nari ndi kureba, yaba kuri WhatsApp, yaba kuri Instagram, niwe gusa bibereyeho. Ariko ibi bintu buriya ntibizavamo izindi ngaruka. Izi mbuga nkoranyambaga ntizizatwica. Cyakora ukuntu abantu basigaye bazikoresha kuyibirwa ibyaha byo ukagira ngo ntibatekereza ko hari abandi bantu bizagiraho. Uzi ko nicara ahangaha nkareba amakuru bikarinda bigera saa sita nicaye muri telefoni. Abantu basigaye bizanamo n'abana babo n'imiryango n'ibiki gusanga n'ababyeyi babo bizemo. We babandi bijwa abaceza. Famiye yose ikajya hariya igaceza. Abantu barakaye we. Abantu barariwe muri iyi minsi ntabyo bafite. Usanzwe umuntu. Oye. Ngize amahirwe. Wavuze kuri famiye. Oke, hari ikintu maze iminsi ntekereza. Ndumva nshaka kuzakikubaza twicaye dutuje turi twenyine. Rero kumaze gukora. Imyaka iri kugera hejuru ndagushimira cyane uburyo twabonye ubuzima bwanjye bwose. Wambereye umubyeyi mwiza, wambereye mama, wambereye papa, wambereye buri kimwe, unyishyurira amashuri, ndige. None ubu umaze kuba umuntu navuga ko uri wowe umugabo. Ariko hari icyo nifuza kumenya. Wambwiye kuri papa. Namenya bari mu ntoki cyangwa se ni mu ntoki niba hari ngo ngwicirwe so yego ino urabona mama mu minsi iri imbere ushobora gushaka umugore aba umuntu n'umupapa nanjye kandi sinifuza guhera manzi mwana wanjye tega amatwi nkubwire narakubyaye ndakureze ndagukujije urize uraminuje iso ntiyamenye na bike ntiyamenye n'amazi umwa cyangwa yukaraba nururaza kumaza iso imyaka nigeze mba ahangaha mbana na mama arapfura bibona mbana na basaza banjye urabibona kwiyuha kuya kugira ngo ukure nunutangiye kumaza so ariko mama njye ntabwo nta ruhare na rumwe nabigezemo. Ntabwo wagize mu gihe nabitse. Rero ntabwo nkwiriye guhanwa ku bw'icyo kintu kuba cyarabaye. Njye nkwiriye kumumenya. Yamenya se umuryango we ni uwuhe, yavukiye he, yakuriye he, se ubuzima bwe bumeze bute, akiri muto yakundaga iki, amaze gukura ubwo yakundaga iki, imico ye ni iyihe. Kugira ngo nanjye menye wasaga ari ibintu byinshi tugiye duhuriyeho ntazi. Rero umuryango we ndawuzi. Nkwiriye no kumenya umuryango wa papa pe. Ndakwinginze. Wey. Yee kisa mani na ko nya mu kisa. Apo ganza wundi bwo ubwenge ufite kari buke kuki wabaye muremure bigezaho. Wapi? Wapi nyine ngiye ubwo ikintu kintunguye nuko nuri kunki wawa. Ngo mwimutse, ngo mwagiye neza. Ariko sura nshaka unshaka kubimbwira neza ubu ntago turi kuvugana wambwiye kuri telefone utansteresheje ngo ninde kuza mu mugi kora na gahunda nenshi yo kuhaza vuba nyine urashaka ikiganza mbabara umbwire kanza mbwira kuri telefone yewe windushya windushya wani nzana mu mugi nta gahunda mafite shira mama yarabyanze nyine yose narabimubwiye nyine mama arabyanga ganza ndagukupa ubwo bwo ryo kumbwira nyine mbwira ikintu nshakira cyadanje cyatuma utambwira kuri telefone ni igiki wiki uravugisha ukuri ganza uri kumbeshya uri kunshuka ngo nkunde nze mu mugi ndabizi
Hey. Shaganza wapi urabeshya? Wapi? Mbibwire mama. Ngo? Bimwe by'ibigeni se? Nzi byakomeje gukomera. Yesu we. Ganza umva ngubizwe kuri ani yani batamusengera ni mutamujyana hano basenga. Azapfa ibyo bigeni bizamuca kandi uzabureba. Ntacyo bore kanza kubibwira mama numva ikintu bavugaho. Umva tuzavugana basireka ndaza gusaba mu ruhushya ndebe ko ari umpanza domokanze nase ubwo tuzahurira yuko ntazazi wanyu. Ah nako ntacyo ndahita mpamagara Ani uzansaga kwa Ani ndabangiye kwa Ani bayi rere kandi isoromera isombe umucyara se turyiza twasoromye ibyo ku mashini no kuzigura ntabwo tukibikoze ntabwo nibyo bazi sawa murezi ugenda kanza sawa nari mwana isu mwana shani yaraguwe nuko kwimana ukiga mama nari nawe ibi ngibyo byakugirira akamaro ese wishimiye kumbona ndahangaje nawe gusa ntabwo mbyanze kumenya so akisu yarambye mu gihe isu yarami mu gihe kugeza ngo ntazi niriya bane sinzi nako icyo nzi ni uko yashatse afite umugore n'abandi bana ariko nanze kubijya ntabwo nshaka kuba victime y'abari yose ariko mama nabyo nshaka nzi umwana wanjye waretse kunyibutsa ibyashize gusa nimba ufite abandi bana ushobora gusanga arimo bakobwa ejo nibundi ushobora kugenda nkahura nabo ugasanga wenda duteye inda dukoze amahano kuma ntabwo nshobora kukubabaza gusa urabizi uwabimbuje kera nkiri umwana mutoya ndabireka umpa agafoto gatoya ndakagenda nawe nzagufurira mu ipantaro ari ku ishuri umusore wumiwe ntabwo nyibuka wasaka agafoto ufite mu kamera ngira ngo urebe umwibutse ifoto ya so ntabinyigire umuntu wanjye arasibanganye wandangira ahantu yaba ari ubugira ngo uzasubire ntabwo ngiye kumwaka amafaranga si ngiye kumwaka umunani nta kindi kintu na kimwe mukeneyeho ni ukumumenya nawe ukamenya ibyo ari byo byose aba muri uyu mujyi nka za Kicukiro cyangwa za Remera ntabwo mbizi kandi mba nanga ko Kevin yumva iryo zina na hano muri uru rugo kuko ibyo yakoze nawe arabizi mwebwe hari ibintu byinshi uba muri kumisha ntacyo tuguhisha mu nyungu zanyu nta nyungu tubifitemo kuki mwumva njye mwambabaza nanze kubabara mwana wanjye none ubu ngubu nibwo agahinda kagiye kunyica umutima wanjye gusaduka kubera guhora ntekereza se ubundi papa yari mu ntoki papa ninde papa ubu ngubu umuntu wese uzajya kongende mwiruka njye gutabara ntazi nimba ari na papa cyangwa atari papa umuntu uzamubona si se wakubyaye se uzamubona cyakora ikintu cyo nakubwira nimba mudashaka kumfasha ngo mbe namubona nganire nawe tumenyane umenye n'impamvu atigeze aza kundera atandeza nk'umubyeyi nzabishakira mu giti cyanjye nzashyiramo imbaraga zishobora kuba n'iz'umurengera mubone kandi bishobora kuzaba bibi haba ku ruhande rwawe urwanjye cyangwa uruhande rwe nibyo ngibyo nari mfite umwana wanjye atangiye kumbaza ibibazo bya se ise yaraneye ndakanjugunya hanze nta mazi yo gukarabya umwana mana azagenda amwishakire
ubuzima tubamo uragoye Love you. Oh, love you. Love you.